this squad is your girl Tracy, guys. You know the vibe. Welcome back on my YouTube channel. Welcome kwa nwashasha mtijira kuri Tracy show. Ngimuke wakala subscribe, like and share my video kujango. Nzaya mkumeza mubwana I end my video ya Tracy. Azaya sohora, ukapigije nuko bitayara sohora ama video. So guys, yumusi na inategwe kweka vlog. Na kweze mwenina minsi ni noya chane. Ariko, hope kwa mwenuze kuikunda chane. What's next? Okay, so guys, ni wedding na yemo mwenina minsi ni kuitegura wedding mshuti wanje. Akaba na sister wanje, ndamukunda chane. Rero nizeye ko muribuze kubyishimira muri Tracy koreye makeup. I mean ntago ari njye nayikoreye murabona nari nababwiye ngo ningaruka nzaza nimakiye nakoze makeup gusa nabizi ni eyeliner yanjye niyo nshiraho lipion nayo nihatari kera umukobwa wanyu ariko ejo nzatangira nige gukora makeup bereka nyine nzajya genda mbibereka kuko subwo nta muntu waza akamfasha basi akaba yabinyereka we ko nanze nkaba ka boy byanze neza neza. So guys, don't mind my hair, umusatsi yanjye isa nabi, ndananiwe urumva ku rwego ruteye ubwoba ku buryo ndi kumva nshaka gusinzira basi akaba aricyo kintu nkora. Ndumva nshaka gusinzira, nabyutse kare, byutse nifata ama video murebe namwe muri iki gitondo, gusa nta kundi ngiye gukora video. I mean ndarasaze ngiye kuryama kugira ngo mbe nduhuka kuko ejo bundi nararushye cyane, n'ubu ndacyananiwe, murabona amaso yabyimbye, sinzi ukuntu nsa nyine nanjye ubwanjye munyihanganire. Gusa umva nasaga neza mu bukwe, muze kubimbwira ukuntu nasaga mu bukwe, ukuntu nasaga. Gusa abambwiye, abo twe turi kumwe bambwiraga ko nsa neza, rero namwe mwizeye ko murambwira ko nsa neza. I love you so much Tracy. Abashunda bakunda cyane ni ukuri. So hope ko muri bw'enjoying my video, tubonane mu kanya, sawa. So guys, umva mbabwire kubera ukuntu nari naniwe nashonje cyane, mbyukiye ku mushyushyo wa gitondo. Umva ni gitondo nawe ndakwerekana muri video yanjye n'ukuntu meze, nanjye ubwanjye sindi bwishiremo hangaha. Guys, mbyukiye ku mushyushyo, ndananiwe urumva kandi ndanashonje. So guys, mbare mumbwire kugira ngo nyine urumva nananutse ndi kurya umushyushyo, bambwiye ngo umushyushyo ngo urabyushya. Arume mbere ubyo umushyushyo ko utarabyibuha. Guys, mundebe tubyukiye ku mushyushyo ab'iwacu, mundebe arume ibyo kurya ndabona ari atsari kweri. Bibone wowe wagiye uransiga jenyine, nagiye ndamusiga none yababaye. Ibyari by'iwawe ejo narananiwe urumva, noneho nambaye inkweto ndende. Guys, umva ndaza kubatera story kandi wari ubereye. Nari nsa neza, abantu barabimbwiye. Ukeneye nayo kubonye ndavuga ati icyuki, urabyumva icyuki, abinyamakara barakutwara. Kinyamakara umva abantu barumwaye kubera ukuntu nasaga neza nari nye. So guys, reka ndaza kubatera story neza naruhutse, ngiye kugenda ndyame, nimbyuka ndafata video ntoya mbabwire story umva y'ukuntu ejo ukuntu namunaniwe pe. So guys, I love you so much. Urubyiruko ruto nubwo tungana n'abanyabibaza niba soma komentari zanyu, bashimiye ibiganiro n'urwenya twasangiye muri iyi weekend yo kwita izina. Ubu nageze mu mahanga mu yindi mirimo,
I can tell you guys umutwe wandyaga bidasanzwe bidasubirwaho ariko ubu ngubu haratseye ubu naryama neza. I love you reka mbandeseshe biracyafite amazi. I love you so much. Twageze mu mwanya wo gukora makeup. Murabona nge nabonye uyu mukobwa nzajya mureberaho ukuntu yakoze ino makeup kuko yayikoze neza birenze, nanjye nzajya mureberaho mbyige gukora makeup. Guys, nabonye umwarimu ubu ngubu uzajya anyigisha. Guys, umuntu wangira ni umunsi, reba ukuntu navugaga walayi. Okay, numbaze nibyo nari ndi kuvuga hano hantu tu. Nabonye akora makeup neza cyane, nanjye nzajya nza buri kanya nyireba ahubwo ino video umva nanyozamo ngiye gukora makeup kugira ngo mirebereho ikindi gihe nzaza nanabimenye. Ya nzaza nabimenye mite nanjye nkomeza mbereke uburyo bayikora. Ariko nawe mwabibona nuko biri kwihuta ariko biragaragara cyane uburyo yagiye asiga concealer. Ya bicye ndabizi ariko nyine ntabwo mbizi cyane. Imisatsi yose muyiteho kubera ko irahagaze noneho menye iri guhereza Imana icyubahiro. Nomewe umunwa ni umunsi, umva amagambo nari mfite kuri uno munsi yosenjya. So guys, muribona hano yatangiye gushyiraho foundation, tiro yari irangiye ariko ushatse kubyiga wabyiga ukazajya urebera kuri ino video ukazajya ureba uburyo akora makeup nawe ukazajya uyikorera.
Ya nubwo wikwihuta ariko umva biragaragara ko nanjye ndumva ibi ngibi nabireba nkazajya mbereka uyu niwe nzajya nigiraho uyu niwe mwarimu ubu ngubu ya nzajya mwigiraho ndebe ya murabona ari gushyiraho foundation ya ariko kugira ngo uzamenye foundation ijya ku ruhu rwawe umva biba bitangaje njyewe njya mbona umva bisaba kuka bisaba kubanza kubimenyera ukamenya uruhu rwawe ariko njyewe akenshi ubundi iyo nshyizeho foundation uruhu rwanjye rugira ikibazo so ntabwo buri gihe rero nkoresha foundation urabona lipstick waw ubwo bwanyu arakeye hano hantu ariko imisatsi ye ntimuyiteho kubera kuri guhereza Imana icyubahiro hano ndi kubireba ya ibi ngibi bari kongeraho byo sinzi n'uko babyita ndaza kuza kubireba ya nintangira kuzajya nkora video yo kwiga kwimakiya nzagira nzaba nabimenya uburyo babyita byose kubera ko ntago mba nzi n'amazina yabyo Hello guys. Hope you're enjoying the video, rero. Aha. Ubungu bundi hehe. Konzo ndanga muraje. Angai Kanombe, Kanombe. So, bayereke rero ahantu. Piscine harya yari yabana nanjye ntago mbizi. Menya yari yabana ariko. So, ariko kubera Sorry, tigita kwanjye nukubera nambaye inkweto ndende guys nambaye inkweto ndende ndi kugenda ariko nakundi so kubera ko nyine maze igihe idakoreshwa na piscine urabona ukuntu imeze aba nahabagereye rero ubwo muri bw'enjoying no video kweri okay Nabonye. Guys, I love you so much. So, nareke mbabwire rero. Uyu munsi ni mariage n'ubukwe nagiyemo. Twifurize umugeni wacu urugo rwiza, urugo ruhire. Ni bande bahanyweraga hariya? Abayobozi urabizi neza inshuti yanjye ishobora kuba imbeshye hano gusa nyine ubwo namwe ariko mubifata hano ndi kumwe n'abana bagira ubwoba urumva piscine umuntu yapfiramo ariko na piscine nyine yaranduye kubera ko abantu batakiyikoresha cyane
mwasubwa Romeo hama gute oya reba kunitarisha nago hano urumva haba hari amametero ya piscine n'ubundi terwa na ushaka kwita nako ari hano umutse cyane iri suba suna mfite iPhone kata ifoto.